ikaze mu kiganiro Hanze. N'umunsi turaza kuba turera hamwe zimwe mu mpamvu zitera ubwiyongere bw'itandukana ry'abashakanye bizwi nka divorce. Twaganiriye n'abamama bacururiza mu isoko rya Zindiro bagira byinshi badutangariza. Sawa bonyine twaganiriye n'urubyiruko, abagabo bubatse ndetse n'abantu bakuru muri rusange. Umugabo twabanye nta nibatiri mwafite, tugerana kunzi ifite amabati 30 n'indi aza n'umugore ujeje bundi utaramara n'ukwezi aze kunsenyera yicare mu nzu imwe, birananira kwiyakira ku buryo nagiye nimanika mu mugozi, ariko nasabye Imana imbabazi n'abantu bose kuko nari mpemutse, nari ntaye abana banjye. Ngewe ntago nakemera guharikwa, ntago nabyemera. Mu by'ukuri amafaranga kuko abantu twese turayakenera kuko tuyakoresha muri ubu buzima, ariko ntago ari ryo ryabakagombye kwishingiro ryo gutandukana kw'abashakanye, kuko buri muntu wese afite uko yarasanzwe abaho kandi afite ibimutunga abona n'ibyibanze mu buzima. Mu by'ukuri rero njyewe ntago mbona ko ari amafaranga. Nukuvuga ngo nuza nta kintu ufite mugatangira mukazamuka, ni nabwo uzafiringa urukundo neza. Ho kuza ukarufiringa kuko usanze hari amafaranga yabura ukumva utazongera no kumusuhuza ikiganza cyawe, utazongera no yajyaza ati bimeze bite sheri wanje gashirira be. Ubwo sibyo bintu urumva bibaho muri izi ngo z'iyi minsi. Nitwa Dusabimana Clementine. Nago namwe nabamenya ariko. Twebwe turi abanyamakuru. Witwa nde? Witwa Diane. Clementine urimo gucuruza? Muradusuye hano iwacu mu Izindiro, karere ka Gasabo, umurenge wa Bumbogo. Nyanya guteza urabazugisha zikikiye. Narindi kukwereka nkubonye nk'umukiriya mushyashya, mpita mvuga ati reka wenda uri umukiriya urahaha, indi kukwereka ko tuba dufite inyanya nziza cyane ziryoshye ku biciro byiza. Clementine turi mu kiganiro Hanze aha, ujya wumva ikintu cyitwa divorce? Divorce ndayumva. Wumva ari nk'iki? Gusinyura amasezerano wagiranye n'uwo mwashakanye. Kuba nge nawe twajya mu rukiko tugasezerana, ejo tukananiranwa tukasubira hahandi bakadukora divorce, bakadutandukanya. Hanze hamaze iminsi havuga ko abantu barimo baratandukana cyane, ingo zubako muri iki gihe zingana n'izitandukana. Ubyumva wowe? Byumvaho. Mbemba mbona dusa n'abageze mu minsi ya nyuma, n'abatarasezeranye baratandukana, ariko ahanini biterwa n'umurengwe, niko ngiye mbibona. Ese urubatse ubundi wowe urubatse? Ndi umubyeyi w'abana 2, nari nubatse nanjye ntago ubu tuvugana nta rugo mfite rwarasenyutse. Nubatse imyaka 10 ngewe, rugo ruza gusenyuka hashize imyaka 3 nibana n'abana banjye, kandi ntago nari narasezeranye ngo mvuge wenda ngo ni divorce nakoze nanjye. Satani yahagurukiye ingo zose uhereye ruhande. Wena ari iki gitera uko gutandukana? Ibyo byose niyo waba utaragiye imbere y'amategeko gutandukanye, niyo wabanaga n'umuntu mwarashakanye nabyo mwatandukanye, nubwo atari divorce iciye mu buryo bw'amategeko. Wenda biterwa n'iki? Nihereyeho wenda ntago wajya gutanga urugero ahandi nawe wisize, njyewe nihereyeho mbona ahanini mvuga ko ari umurengwe cyangwa kutubahana, kutumvikana. Hari igihe ubana n'umugabo mukennye nta n'urwara rwo kwishima mufite, mwamara kugera ku bintu bifatikaho mwakiciye mu gatuza mukabasha kwiteza imbere, cyane abana banyu ibyo babasanganye bari kuvuka mukabizamukiramo, umugabo agatangira kukwereka ko utakiri kuri size yiwe, kutakiri ku rwego rwe, bikaba ngombwa akajya kwishakira wa mwana muto urangije kwiga cyangwa wa mugore bahuje ufite amafaranga. Mbona biterwa n'umurengwe tanti. Ntago ubona ko biterwa no kuba abantu bakeneye umugabo adafite akazi, adafite amafaranga, bigatuma umugore yakifata kwigendera? None se ko nta mugore nare numva wavuye mu rugo agatuma umugabo akamusigira abana akagenda akajya mu rundi rugo, ko mbona abagabo ari bo batingo cyangwa akajya ku bandi bagore? Umugabo yabakennye abona nta kintu afite akajya kubyara abandi bana hanze cyangwa gushaka urundi rugo, cyangwa ahubwo amafaranga aravuga ati amafaranga ndayafite, abagore mfite gutunga uwo nshaka cyangwa kubana n'uwo nshaka, ya mafaranga akaba ariko agenda yanyanyagiza.
wumva se nk'ubu rwarubwira iki rutarashaka rukubitana n'umuntu akavuga ati twabonanye ndabona ari umugabo ari umusore mwiza ndabona ari umukobwa mwiza birahagije reka duhite twigira kwishakanira ibintu byahenze sinzi inama nagira urubyiruko kugeza iyi saha ntabwo urubyiruko rwagakwiye kurebera ku mitungo kuko ibintu nibishakwa ntabwo urubyiruko rwakwiye kurebera ku bwiza kuko ubwiza bw'inyuma yego ntawe ureba imbere ariko ibikorwa igipimo ukundwa cyerekanwa n'umwanya uhabwa na nyir'ukugukunda ukaba ukundana n'umusore cyangwa ukundana n'umukobwa wenda waba ufite ikibazo atari na ngombwa ko gikemurwa n'amafaranga wenda waba urwaye akaba yakugeraho akagusura wenda waba ugize akabazo runaka akaba yakugeraho akakugira inama ariko ugiye kurebera ku mafaranga ku byo umuhungu afite cyangwa umukobwa afite simbizi niba wabasha kubaka ye ntabwo ari ibyo narebaho usa nk'ubu umugabo waje akubwira ati nisubiyeho ibintu nakoze byose mbabarire nakoze nabi nagize n'iki wamubabarira umunyarwanda yaciye umugani ngo hari igihe ubona nta mahitamo ufite ngo ariko guhitamo neza ni ukuzinuka wowe warazinutse njyewe yarambabaje bihagije kugeza na n'ubu ubu turi mu manza kandi dufitanye abana nibura yibaye ngewe nyangabwo yakavata umugore simushaka simukeneye ariko agaha agaciro b'abana twabyaranye none naho mbana n'abana ntakeneye ko mpaba no kwirirwa turegana kandi inzu zirahari si imwe se ebyiri se eshatu ntafite byibura n'umutima wo kuvuga ati wowe twarananiranywe wenda simushaka cyangwa nabonye tudakwiranye fata inzu imwe uyibanemo n'abana bawe nkomeze nzenguruke ubwo na hahandi ndari gushaka kuhankura nigeze kujya mvugana imana hari ikintu wakora ukangara umugabo kuba njye nyine birandambiye n'imyaka umuntu aba arimo n'ubuzima umuntu aba arimo niba nari nicaye muri butike irimo amafaranga menshi ncuruza buri kimwe mfite umukozi umfasha n'iki nkisanga hano urumva hari igihe cyageze numva nanjye nkeneye kagaruka ariko bitewe n'imyaka ishize nuko ngenda mubona kandi n'uwo yasanze nta mumaro amufitiye ariko wakunda ibirwa barwana n'iki oya dutandukana ambwiraga ko ndi indaya nk'izindi zose asanga atasezeranye nanjye tugera nubwo turegana kugira ngo mbone uburenganzira bw'abana akabemera ariko nabe yabatangira mituweli nabe yatuma biga nza no kwisuzuma nsanga ndacyari muto y'imyaka 25 mfite ntabwo ariyo kugira ngo njye kwihambira ku mugabo utanshaka cyangwa nyeretse ko ntacyo ndicyo nibura yaza kugenda akabyara uwo mwana hanze cyangwa abo bana ariko byibura agaha agaciro n'aba bana biwe kuvuga ati abana banjye ni umuhungu n'umukobwa bariga ejo hazaza bazangirira umumaro reka mbaha amahoro aho bari none arifuza kwirirwa bomunganisha na nyina ari we ngewe njyagarutse na simbezi uranenga abadamu bihambira ku bagabo babo kugira ngo bagumane bakomeze bubake nubwo babakubita nubwo babagirira gute ntabwo nagira inama abagore gusenya ingo ariko nanone ntabwo nakugira inama ngo umugabo akwice ureba njye ntabwo nigeze mva mu rugo rwanjye yafashe inzu imwe ayibamo bimunaniye nayo ayivamo aragenda asanga uwo mugore nguma mu nzu ndacyayirimo n'abana ariko se niba ubana n'umugabo wawe mukaba muri mu bukode agahera ku itariki ya mbere aguhinagura wenda avuga ati ni njye ngutunze ahubwo icyo nanenga abagore ni wa mugore wicara mu rugo agatega ikiganza umugabo akumva yuko azarya ari uko umugabo ushobora no gufata 2,000 cyangwa 3 ukajya ibumbago cyangwa kinyinya ahantu hose turangurana za Kabuga ukazana utumara ukicara hano ikibanza hano tuba tukishyura 5 ku kwezi ukaza ukadandaza wabona igihumbi ukagura inusu y'ubugari gura turuwasa ugafata inyanya karoti imiteja n'ibitunguru ukagera ugatekera abana ariko utavuze ngo umugabo ari bunzanira igihumbi ndye umugabo ni wuzishyura inzu mugafatikanye umugore wihambira ku mugabo ngo akeneye kubana nawe ku gahato cyangwa kari ukora buri kimwe cyose uwo ndanamunenze nabi cyane n'Imana mubabarire nta bwenge yaba afite urubyiruko rero rutari rwashaka ubungubu urubyiruko rutari rwashaka ubungubu narwo rubashe gushishoza ntabwo iyo kugenda areba imitungo ntagenda abasha kureba urukundo neza nawe yishakire umutungo n'uwo bashakanye mu by'ukuri amafaranga kuko abantu twese turayakenera kuko tuyakoresha muri ubu buzima
ariko ntabwo ariryo ryabakagombye kwishingiro ryo gutandukana kw'abashakanye, kuko buri muntu wese afite uko yarasanzwe abaho kandi afite ibimutunga abona n'ibyibanze mu buzima. Mu by'ukuri rero njyewe ntabwo mbona ko ari amafaranga, ahubwo mbona hari impamvu nyinshi zitandukanye ushobora kuza kubabwira ni nk'umwanya nk'uko ubwanjye uko mbibona, ariko cy'amafaranga cyo mbona atari cyo navuga, nubwo koko twese dukeneye amafaranga kugira ngo agire ibibazo runaka dukemurira. Bishobora guterwa n'ubusambanyi, umugore yasambanye cyangwa n'umugabo yasambanye. Yasambanye wahita wahukana wowe? Njyewe ntabwo nakwahukana, ariko abantu benshi bibabaho. Njyewe umwanzuro nafata nuko nakwihangana nkaguma mu bana, nawe ibyo arimo yazabona ko bidafite umumaro akazagaruka mu rugo. Bivuga ngo nawe wemeranya n'abavuga ko ijisho ry'umugabo ribona rirambanye? Birashoboka. Isezerano Imana inemera mu bantu basenga, isezerano Imana yemera ni isezerano mwagiranye mwebwe wa babiri mukemerana ko icyo kintu mujya kugikora. Urubyiruko rero muri ino minsi gushaka ni ukubyitondera, twanza tukareba abantu bafite, bakanza akamenya intego dufite, twakumva ko afite ububasha bwo kumfasha kunshyigikira muri iyo ntego, akambera umugore nanjye nkamubera umugabo. Muri iyi minsi nuko abantu bashaka kumera nk'andi mahanga kubera ikoranabuhanga, wenda niryo reka ndivugeho mu rwego rwanjye. Uko umuntu areba televiziyo, areba ubukwe bwabereye muri Amerika, areba ubukwe bwabereye mu Bwongereza, umuntu akagenda abona ibintu biri mu nzego zo mu yandi mahanga bihenze, akifuza ko no mu Rwanda aribyo azakora. Icyo gihe hari usanga umuntu agiye kwifuza ibitari mu rwego rwe, aho ngaho ugasanga hajemo kwifuza ubuzima tutari twageramo. Nkuko n'igihugu cy'u Rwanda cyangwa igihugu cyacu nubwo kibona ko hari ibindi bihugu byateye imbere kirabiharanira, ariko ntabwo kigomba kuhita kivuga ati nimba tutameze nk'abariya turakora amakosa. Oya, ahubwo umuntu abibonesha mu gukora cyane. Rero yaba ari ubukwe cyangwa ni naho tuba, imodoka n'ibindi byose byo bituneza muri ubuzima, urwego abantu barimo bagomba kuruheraho bagakorera kugira ngo bazagere ku byo babona bibashishikaje cyangwa bifuza. Mu by'ukuri rero iri koranabuhanga, iterambere n'ibindi, nubwo abantu babireba bajya bibona nko kubahereza viziyo y'icyo bifuza kugeraho, ariko ntibajye bahita bigira ibyabo kandi batarabona ubushobozi, ahubwo bajya biharanira nibo bazabigeraho. Aho kugira ngo umukobwa avuga uti nshaka umusore ufite imodoka imeze nk'ingi yaboneye muri televiziyo, nshaka umugabo ufite ubutunzi bumeze nk'ubungubu, uba mu nzu imeze nk'iyi, ugasanga umukobwa arifuza kuba mu nzu imeze nk'iyiwabo, ayishaka umusore ungana na musaza we, kandi musaza we ntawe ntayaragira, hari igihe azamo gukabya no kwifuza, bikaba byabangamira none amahitamo yabo. Rero amahitamo nabanze yorohe, abantu menye ko bagomba kugira uruhare mu iterambere bifuza, babigiremo uruhare. Yumva ko bazabigiramo uruhare, iterambere ryabo rizaza.